Reka nongere basuze kandi mbifurize kugira ibihe byiza mwebwe mudukurikiye muri benshi mudukurikiye muri mu Rwanda hanze y'igihugu cy'u Rwanda by'umwihariko mu karere k'ibiyaga bigari muri Uganda, Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, Burundi n'igihugu cya Tanzania, namwe mudukurikiye muri Canada ndetse na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ikaze muri amakuru, ni amakuru akomeye cyane bazaniye, ni inkuru yitirwa cyane kuri Sheikh Abdul Karim Harerimana, ni ambasaderi w'u Rwanda mu gihugu cya Indonesia, ariko kandi yigeze kuba minisitiri w'umutekano w'imbere mu gihugu cy'u Rwanda. Mbere gato yuko nza kugaruka kuri iyo nkuru, ndabasoma inshamake y'amakuru y'ingenzi agezweho, tone kugaruka kuri uyu wahoze ari minisitiri w'umutekano imbere mu gihugu cy'u Rwanda. Reka amakuru yacu tuyahere kuri iyi nkuru, mbabwire ko biravugwa yuko Donald Trump n'umugore we barahiriye kwirukanisha uwitwa Kimer bashinja kwibasira umuryango we. Perezida Donald Trump yanenze bikomeye Jimmy Kimmel wateye urwenya yibasira Melania Trump, asabira uyu munyarwenya ukora ikiganiro cya Jimmy Kimmel Live kinyura kuri televiziyo muri Amerika ABC kwirukanwa. Jimmy Kimmel yakunze kandi kunenga politiki ya Trump umwaka ushize ubwo uyu muyobozi wa Amerika yarari gukora amavugurura ahagarika ibigo by'iki gihugu. Kimmel yarabirenze cyane. Icyo gihe yavuze ko aribwo bwa mbere abonye perezida wa Amerika yishima hejuru abaturage be bahura n'ibibazo byo kubura akazi kandi ari we wabahombeje. Kuri inshuro Kimmel yateye urwenya aho yavuze ko Melania Trump yarebaga nk'umugore wari witeguye gupfakara. Yagarukaga ku mashusho yafatiwe muri hoteli ya Hilton aho abayobozi bakuru ba Amerika basangiraga n'abanyamakuru, nyuma akumvikana amasasu yarashwe na Carl Thomas Allen w'imyaka 31 ubukurikiranweho gushaka kwica Perezida Donald Trump. Na amashusho agaragaza bamwe bihishe munsi y'intebe, abandi bayobozi kandi bahungishwa, ubona ko ibintu byadogereye. Kimmel yateraga urwenya ashingiye ku buryo rero Melania Trump yari ameze. Ni ibintu byababaje Trump, ashinja Kimmel gukoresha icengezamatwara rye agakangurira abantu kwijandika mu bugizi bwa nabi. Ati Jimmy Kimmel udashimishije, ati nk'uko televiziyo mbi ye ibyerekana, yatangaje amagambo ababaje mu kiganiro cye. Trump wababajwe n'urwenya rwakozwe ku mugore we yasabye ko Kimmel yirukanwa kuri ABC akorera. Melania Trump nawe yanenze urwenya rwamukozweho ndetse agaragaza ko ari imvugo zigambiriye gucamo ibice abanyamerika. Ati imvugo z'urwango ndetse zuje ubugizi bwa nabi zigamije gucamo igihugu cyacu ibice. Imvugo ze ku muryango wanjye si urwenya, n'amagambo mabi atuma ibibazo bya politiki muri Amerika biba bibi cyane. Melania Trump yavuze ko abantu nka Kimmel badakwiye guhabwa ikaze muri Amerika ngo bakomeze gukwirakwiza urwango. Magambo yuje uburakari yakomeje agira ati ikigwari ngo ni Kimmel yihisha inyuma ya ABC kuko azi ko iki gitangazamakuru kizakomeza kumubera ingabo imukingira. Birakabije, nicyo gihe ngo ABC igire icyo ikora. Ese ubuyobozi bwa ABC buzakomeza kwemerera Kimmel kwangiriza abaturage binyuze mu myifatire ye mibi kugeza ryari? Akaba ari Melania Trump yakomeje kugenda abigarukaho. Mu gihugu cya Nigeria haravugwa inkuru y'uko Islamic State yigambye kwica abantu bagera kuri 29. Umutwe w'iterabwoba Islamic State wigambye igitero cyahitanye abantu 29 bari ku kibuga cy'umupira, abandi bari bicirwa mu ngo zabo muri leta ya Adamawa. Inzego za leta mu gace kagabwemo igitero zavuze ko abarwanyi b'uyu mutwe biroshye mu bantu bari ku kibuga cy'umupira, batangira kandi kurasa buri wese nta gutoranya, nyuma bajya gutwika inzu, insengero ndetse na za moto. Guverineri wa leta ya Adamawa Ahmadu Umaru Fintiri yavuze ko iki gitero ari igitutsi ku kiremwa muntu. Ibiro bya guverineri byatangaje ko iki gitero cyamaze kandi amasaha menshi cyane mu bice bya Guyaku. Imiryango myinshi cyane yahise kandi iva mu ngo zabo bikanga ko hashobora kandi kugabwa ibindi bitero. Fintiri abinyujije kuri X yagize ati turi gukaza umutekano kugira ngo tugarure amahoro, kugira ngo abaturage kandi bongere bumve batekanye mu ngo zabo. Nigeria ni kimwe mu bihugu bidasiba kandi kumvikanamo ibitero by'imitwe yitwaje intwaro ishimuta abantu, abandi ikabica, ndetse imwe ifitanye imikoranire na Islamic State. Mu minsi ishize abantu 400 bahamijwe ibyaha n'inkiko kubera ibikorwa bifite aho bihuriye na Boko Haram na Islamic State West Africa Province ISWAP, nk'uko amakuru akomeza kugenda abishimangira. Reka tujye kuri Papa Leo wa 14. Uruzinduko rwa Papa Leo wa 14 muri Cameroon rwasize induru, haravugwa ruswa mu kumwakira kugeza n'ibukuru.
Uruzinduko rwa Papa Leo wa 14 aherutse kugirira muri Cameroon rukomeje kandi kuvugisha abantu benshi mu gihe yari muri icyo gihugu. Yasabye ko ruswa yacika mu ngeri zose. Amakuru avuga ko rero kumwakira habayemo n'iyakataraboneka. Mbere na mbere ingengo y'imari yari yateganyijwe mu bintu byose yararenze. Hanyuma ibijyanye na protokole y'uburyo Papa azakirwa byari byagenewe ko bizatwara miliyoni 1.5 z'amayero. Ubwo ni ukuvuga ibijyanye n'umutekano, ingendo n'ibindi. Gusa bivuga ko byarangiye bitwaye miliyoni 76 z'amayero, asaga miliyari 130 z'amafaranga y'u Rwanda. Kugira ngo igiciro kiyongere ku buryo rero budasanzwe, byatewe hanini n'amasoko ya leta n'ibindi leta yaguze hutihuti. Ibyo birimo n'imirimo yakozwe igitaraganya mu gutunganya uburyo Papa azakirwa, ibijyanye n'uburyo abantu kandi bo muri delegation ye bazitabwaho, ingengo y'imari yagiye kandi ikoreshwa ibyo itari igenewe n'ibindi. Hari isoko ryari ryaratanzwe ryo gutunganya umwe mu mihanda Papa yagombaga kandi gukoresha, ngo byari biteganyijwe ko uwo muhanda ugomba kurangira muri Nyakanga 2025, ariko byageze muri Gashyantare utarararangira. Meya wa Yaounde yahise asinya iteka risaba ko hakongerwa igihe uwo mushinga wari kuzakorerwa, hashyirwaho n'amezi 2 yo kuba warangiye, amafaranga abatangiye gutikira gutyo. Urundi rugero n'urwa zahabu zagombaga kandi gukoreshwa mu guha impano Papa. Bivuga ko ku itariki 27 Werurwe umunyamabanga mukuru w'ibiro bya perezida wa Cameroon witwa Ferdinand Ngoingo yasabye ikigo gishinzwe amabuye y'agaciro ko cyamuha ikiro n'inusu bya zahabu izakoreshwa nk'impano. Tariki ya 1 Mata, Minisitiri w'Imari Louis Paul Mutaze yemeje ko iyo zahabu isohoka, ariko hasohoka ikiro kimwe cya zahabu itunganyije ya karat 24, nyuma kandi hongerwaho amagarama 500, ariko bamwe mu bacukuzi bayitanze mu cyimbo cyo kuzatanga imisiro. Usibye rero ayo mafaranga, bivugwa ko hari andi mafaranga yakoreshejwe na leta mu kwakira abantu babaringa baturutse imihanda. Bivuga ko hari abantu kandi bafashwe nk'abagiye kwakira Papa baturutse muri Gabo, kandi ngo ari abaturage basanzwe b'abanya-Cameroon aho kuba baturutse mu mahanga. Abo bantu bose barahembwaga kugira ngo rero bigire nk'abanyamahanga. Ikindi ni uko kandi abahoze ari abadiplomate badafite inshingano n'imwe mu buyobozi nabo bakusanyijwe bakishyurirwa amacumbi muri hoteli zikomeye cyane zirimo nka Hilton ndetse na Montfebe i Yaounde, hagakoreshwa amafaranga ya leta. Ibyo byose ngo byakorwaga n'abantu kandi ba hafi ya Perezida Paul Biya muri iki gihugu cya Nigeria. Reka rero tugiye kuri Sheikh Abdul Karim Harerimana, ambasaderi w'u Rwanda mu gihugu cya Indonesia, ariko yigeze kuba na minisitiri w'umutekano imbere mu gihugu cy'u Rwanda. Tugiye kuri Sheikh Abdul Karim Harerimana, nk'uko nabivuze, yigeze kuba minisitiri w'umutekano imbere mu gihugu cy'u Rwanda. Reka tunarebere hamwe inkuru yasohotse uyu munsi ku itariki 28 ukwezi kwa 2026. Bagize bati umunsi abacengezi bagaba igitero ku modoka y'abakozi ba Bralirwa. Ivyo uwari minisitiri w'umutekano yabonye tariki ya 19 Mutarama mwaka wa 1998, nibwo imodoka yari itwaye abakozi mu ruganda rwenga ibinyobwa bisembuye ndetse bidasembuye Bralirwa yagabweho igitero n'abacengezi ndetse bica abagera kuri 39. Ni igitero kijya gusa n'icyagabwe ku itariki ya 19 Werurwe mwaka wa 1997 ku banyeshuri b'Inyange. Uko bari muri iyi modoka basabwe kubanza kwitandukanya abatutsi n'abahutu bakajya ukwabo, ariko barabyanga bavuga ko bose ari abanyarwanda. Icyo gihe aba bacengezi bari bitwaje imbunda n'intwaro gakondo, barashe amapine y'imodoka irahagarara, binjiramo basaba kandi abatutsi kujya ukwabo n'abahutu ukwabo bakajya ukwabo. Abari muri imodoka bose bavugiye rimwe ko ari abanyarwanda. Abacengezi bahise kandi babamishamo amasasu, banongera kandi babasaba kwitandukanya, ariko igisubizo cyabo gikomeza kuba cya kindi, turi abanyarwanda. Kubera uburakari, abacengezi kandi bahise bamena lisansi kuri bisi yari itwaye abagera kuri 74, bamwe bahiramo, abandi barasimbuka bicirwa hanze, mu gihe mbarwa aribo babashije kurokora ubuzima bwabo. Byabereye ahazwi nko mu Gitsimbi muri komine Nyamyumba, ubu ni mu murenge wa Nyamyumba mu karere ka Rubavu, mu gitondo cya kare ubwo abakozi bari mu nzira bajya mu kazi. Ambasaderi w'u Rwanda muri Indonesia Sheikh Abdul Karim Harerimana icyo gihe niwe wari minisitiri w'umutekano w'imbere mu gihugu. Mu kiganiro na Igihe yagarutse kandi byihariye kuri iki gitero n'umwuka cyasize muri Gisenyi icyo gihe.
agaragaje ko amakuru icyo gitero yayamenye kiri kuba mu masaha y'igitondo cyo ku itariki ya 19 Mutarama mwaka w'1998 yayabwiwe n'uwari Prefet wa Gisenyi. Yakomeje agaragaza ko nyuma yo kumva amasasu avuze ingabo z'u Rwanda zahise zitabara, ingabo zahise zibimenyeshwa ziza gutabara kuko na Prefet yari ahari, niwe wabimenyesheje ntangira urugendo rwo kujya gukurikirana uko byagenze, gukurikirana ibiri ukurikireho ndetse no kujya guhumuriza neza abaturage. Mu gihe yari ategereje kugeraho igitero cyabereye, Ambasaderi Harerimana yasabye Prefet gukorana n'ingabo bakaba kandi bahangana n'icyo gitero. Naramubwiye ngo mukomeze muhangane n'umwanzi, ari nako kandi mutabara abanyarwanda bazize amaherere, nanjye ndi mu nzira ndaje. Yagaragaje ko muri iyi myaka wasangaga ibitero by'abacengezi ari byinshi muri Prefecture ya Ruhengeri, Kigali ngari, Byumba, ndetse hari ubwo byaberaga muri Prefecture ya Gitarama rimwe na rimwe. Ati hari ibyo bateguraga bashaka kandi gukorera muri Kigali, ariko amakuru tukayabona mbere. Ati byaratugoraga kubona amakuru mbere mu by'ukuri. Ati hari ubwo twabibonaga tukabiburizamo, kandi byarabaye inshuro zitari nke, ariko ati hari nubwo bitashokaga natwe ubwacu. Ati ingabo zacu zikaba zagwa mu gico tukazikurwamo, nuko twabaga rero dufite ingabo zikomeye. Yasobanuye ko icyo gitero nta makuru bari bagifiteho mbere yuko kiba, ku buryo cyashoboraga kandi gukumirwa, cyane ko muri iyo myaka hari abaturage benshi bo mu mujyi wa Gisenyi bakoranaga n'abacengezi bakabaha amakuru. Ati ntabwo twakimenye mbere, kuko iyo tukimenya mbere twari kukiburizamo, kuko niko byari bisanzwe. Ati hariya rero abantu atuwe muri Paris ndetse na Ariri, ati bakoranaga n'abantu benshi cyane bo mu mujyi wa Gisenyi. Ati barakoranaga cyane rwose, ahubwo uwo munsi ati nibwo baje kubahinduka, nibwo kandi bivanguye. Ati naho ubundi wasangaga babaha amakuru yerekeranye n'ingabo zacu, twebwe twayashaka bakayaduhisha. Yagaragaje ko icyo gitero cy'abacengezi cyongeye kunga abaturage abari bamaze kandi igihe bakorana nabo, bimemeza gutanga amakuru yabo nyuma yo kubona ubugome bwabo. Ibitero byose kandi bakoraga kenshi, ati babyegekaga kuri leta, kandi mu kuri ati hari ibyo ati twaburizagamo. Ati uwo munsi rero ati nyirizina hari mu gitondo, ati hari abari barimo guhinga babona abacengezi barateze aho ngaho. Ati bisi iraza barayihagarika, barayirasa, barayitwika, ati banayiguma hafi ku buryo abayirokotse bari bake cyane. Yongera ati abaturage rero ati barabyibonera, babona ko ba bantu burya bya bitero nibo bari babikoze. Ati bari muri iyo bisi, ati bari abantu batuye mu mujyi wa Gisenyi. Ati bituma rero abaturage bavuga ngo bariya bantu twajyaga duhisha, twajyaga dukorana nabo, nibo baduhekuye. Ati bituma rero batangira kwivangura. Yasobanuye ko nyuma y'icyo gitero abaturage kandi batangiye kujya batanga amakuru ku buyobozi bw'igihugu. Yanafashe kandi guhashya abacengezi bari barigize akara akajya he. Umwuka atwasanze n'ubwoba, turabona habereye intambara. Ati bisi bayihagaritse barasa, ati kandi hariya ntabwo ari kure y'umujyi. Amasasu ingabo zita kandi zaguruka ziza gutabara, urumva ko zasanze bakira aho ngaho. Ati bararwana, bamwe bari kurwana ati no kuzimya bisi, abandi bari kurasana n'abacengezi, kandi abaturage barabarebaga. Abaturage bamwe batangira kandi kwishahisha. Ati bari babiboneye rero ati intambara, ati ingabo zacu zibarusha imbaraga, ku buryo rero ngo hashobora kuba haraguye bacengezi nka 5, abandi bafatwa ari bazima, ariko abandi baraburira aho ngaho, nk'uko amakuru akomeza kubishimangira. Ambasaderi Harerimana yagaragaje ati ndibuka ko mu ijambo narabwiye nti ubundi mwebwe leta iba igomba kubarinda, nta nubwo twifuza ko mupfa muzira ubusa. Atabazana umutekano muke barazwe, bagaragara cyane ni bariya bacengeze. Ati navuye aho byabereye, ati nyuma yaho njya mu mujyi no kwa muganga, ariko twanakoresheje inama mu mujyi wa Gisenyi, icyizere kigenda kigaruka buhoro buhoro. Yerekanye ko mu gihe kandi abaturage bari batarabohokerwa no gutanga amakuru y'abacengezi, wasangaga hari imvugo zihariye bakoresha mu buryo bw'amarenga bari bahuriyeho n'abacengezi. Ibyo byatumaga inzego z'ubutegetsi zitabasha kugira amakuru y'ibiri kuba. Yasobanuye ko icyo gitero cyerekana politike z'abantu iciriritse, bituma badatinya amaraso y'abantu, kuko bari bazi ko bazacegeka kuri leta. Bari bazi ko abo bantu ari abantu bazwi mu mujyi, bafite abavandimwe bavuga ngo turamutse tuwishe
turagaragaza ibintu bibiri. Icya mbere ni uko leta idafite imbaraga zo kurinda abaturage bayo. Icya kabiri turaza kubyegeka kuri leta bavuge ko yanga abantu ati bo mu majyaruguru kubera ko ari bo bategekaga igihugu mbere no muri jenoside yakorewe abatutsi, ariko ati bo byarabagarutse. Yaremeje ko abo bafatiraga muri ibyo bikorwa by'ubucengezi baganirizwaga bakanahugurwa bigamije kandi kubigisha, kandi harimo n'abahise bashyirwa mu ngabo z'igihugu. Muri icyo gihe Perezida Paul Kagame wari visi perezida na minisitiri w'ingabo yari yaratanze ubutumwa bwo kurwanya umwanzi kugeza bamutsinze kandi ufatiwe ku rugamba ntagirirwe nabi. Ibyo byatumye rero abafatirwa ku rugamba ntacyo batwawe, ahubwo bahawe inyigisho zigamije kubahindura nk'uko uyu Sheikh Abdul Karim yakomeje kugenda abivuga. Igitero rwose cyahitanye abantu batari bake cyane. Reka rero duhindure ingingo turebe n'andi makuru atandukanye akomeje kugenda avugwa. Babwire ko muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika amakuru ahavugwa ni uko uwitwa Allen watangiye kuburanishwa ashobora kandi gufungwa burundu kubera gushaka kwica Perezida Donald Trump. Corey Thomas Allen wateje umutekano muke akarasira muri hoteli ya Hilton aho Donald Trump yari ari gusangirira n'abanyamakuru yatangiye kuburanishwa ndetse akurikiranyweho ibyaha birimo gushaka kwica Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Corey Thomas Allen yatangiye kuburanira mu rukiko rwa Washington DC ku 27 Mata 2026 ariko adahari uretse gushaka kwica Perezida wa Amerika. Uyu mugabo w'imyaka 31 yakurikiranyweho gukoresha imbunda mu bugizi bwa nabi ndetse no kwambukiranya intwaro ava muri leta ajya mu yindi leta agamije kandi icyaha. Hanyuma umushinjacyaha witwa Jocelyn Barantine yavuze ko Allen yambutse leta nyinshi agambira ibyaha birimo kwica Perezida wa Amerika. Nyuma y'iri sanganya ryabaye tariki 25 Mata 2026, Trump yabajijwe uko yumva ati ntabwo nari mfite, ati n'ubuzima tuba mu isi idashobotse. Allen namwe n'icyaha cyo gushaka kwica Perezida azahanishwa gufungwa burundu. Icyaha cyo kwambukana imbunda mu yindi leta ugamije icyaha bihanishwa igifungo cy'imyaka 10 mu gihe kandi cyo gukoresha imbunda mu bugizi bwa nabi nacyo gihanishwa igifungo cy'imyaka 10. Biteganyijwe ko uyu mugabo kandi azongera kuburanishwa ku wa kane w'icyumweru humvwa niba azakomeza kandi kuburana afunze. Wari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Hanyuma babwire ko mu yandi makuru make akomeje kugenda avugwa mu Rwanda nuko ikigo cy'ubwiteganyirize mu Rwanda RSSB, Rwanda Social Security Board, gifatanyije n'ikigo mpuzamahanga cy'imari cyitwa Enco Capital byatangije ikigega cyiswe Rwanda SME Growth Fund cya miliyari 43 z'amafaranga y'u Rwanda kigamije guteza imbere ibigo bito n'ibiciriritse byo mu Rwanda binyuze mu kubiha igishoro. Ni ikigega cyafunguriwe i Kigali kuri 27 Mata 2026 nyuma y'amasezerano yashyizwe mu kono RSSB na Enco Capital. Mikore icyo kigega RSSB niyo izajya kandi itanga amafaranga mu gihe Enco Capital yo izajya yiga ku mishinga isabirwa igishoro ndetse icunge imari izajya iba yashowemo. Ku ikubitiro iki kigega kandi cyatangiranye miliyoni 30 z'amadolari Amerika arenga miliyari 43 z'amafaranga y'u Rwanda, ariko gahunda nuko kizakomeza kandi kwaguka kikagera kuri miliyoni 100 z'amadolari Amerika. Uretse amafaranga RSSB kandi yatangiye ishora imari mu Rwanda muri Rwanda SME Growth Fund hari n'andi miliyari 3 z'amafaranga y'u Rwanda agenewe kandi ibikorwa byo kubishakira abakozi bacyo bazajya kandi bakorana n'ibigo bizajya kandi gishoramo imari. Icyo gihe ni nko mu buryo kandi ikigo cyamaze kandi guhabwa amafaranga hari nk'umukozi, bigaragara ko rero gikeneye kuko kizaba kiri kwaguka ariko kandi kidafite ubushobozi bwo kumuhemba. Mu mikorere y'icyo kigega ntabwo kizajya kandi gitanga amafaranga y'ubuntu, ahubwo ikigo gifite umushinga mwiza ukeneye igishoro kizajya kandi gihabwa amafaranga akenewe, ariko ikigega gihite kigira imigabane runaka muri icyo kigo. Bivuze ko ikigo kizajya kandi gihabwa amafaranga y'igishoro kikayabaha, kizahita kandi kibagabanyamo imigabane, imwe igume mu maboko yacyo indi ijya ku ruhande rwa cya kigega, ariko mu gihe kiri hagati y'imyaka 5 n'10 gusa. Umuyobozi mukuru wa RSSB Ry'Amashuro Regis yavuze ko icyo kigega kigamije kandi gushyigikira iterambere ry'ibigo byigenga bito n'ibiciriritse kandi ko amafaranga RSSB yemeye gutangira igishoro igihe rero no gukomeza
kuyashakira abandi bafatanyabikorwa bazashyiramo andi akenewe ngo abe miliyoni 100 z'amadolari y'Amerika.